Shalom shalom, hano ni kuri Nyirabisage TV. Ni ukuri turabakiriye, tubahaye ikaze na karibu. Uyu mwanya turi mu mwanya wa nibature, mwanya wo gusenga Imana. Imana yatugiriye neza mu minsi yashize, neza atambutse ni menshi, ariko Imana yabanye natwe yarakoze. Aha ni mu gitondo cya kare cyane muri nibature. Abantu bazi nibature n'amasaha igibera n'aya ngaya. So rero mwihangane mubyuke dutaramane muri nibature. Turashimira Imana yabanye natwe, turashimira Imana yatugiriye neza, turashimira Imana igibana natwe umunsi ku wundi. Ndashimira cyane inshuti zanjye za Nyirabisage TV, mwagize neza guhitamo uyu murongo, mwagize neza kubana natwe hano hantu, mwagize neza kutwitaho, ni ukuri turabashimiye cyane. Mwagize neza kudushyigikira, Imana ibahereze umugisha mwinshi. Rero muri uyu mwanya nje kubaganiriza ku kintu cyitwa nibature. Nibature twagiye tubaho muri nibature z'ababyeyi bacu, ababyeyi bacu bakabyuka bakajya muri nibature. Kera abantu bakiba mu cyaro nibwo nibature yajyaga iba ishyushye, ariko ubu ngubu abantu bari mu mujyi nibature ishobora kuba idashushe, kubera ko abantu benshi bihugiyeho, babyuka bajya muri gahunda nyinshi zitandukanye. Ntawabarenganya, niko ibihe bimeze, ariko nibature yakabaye kubaho ikatugirira umumaro. Inshuti zanjye, bavandimwe, mu by'ukuri nubwo turi mu mwanya wa nibature, ariko ni umwanya mwiza wo gutereta Imana, ni umwanya wo kwibwira ikiri ku mutima cyawe cyose. Simvuze ko wenda no mu yandi masaha utayibwira ngo yumve, simvuze ko no mu yandi masaha utayitereta ngo ikwiteho, ariko mu masaha nibature, mu masaha wigomwemo ibitotsi, mu masaha nk'aya ngaya ncanyemo kamera ndi kubabwira amakuru ya nibature, ni ukuri Imana iduhana umugisha twebwe twese, abantu turi kumwe, abantu muri kunkurikirana, mwagize neza cyane. Reka mbabwire akamaro kamwe gusa ka nibature. Ndababwira akamaro kamwe, akandi nzakababwira. Nawe nubishobora uzandike hasi muri komenti, nawe tubwire akandi kamaro ka nibature, nk'abakristo, nk'abana bakuriye mu itorero, nk'abana bakuze imbere y'ababyeyi. Ababyeyi mvuga ntabwo ari ababyeyi batubyaye, ababyeyi b'itorero. Yego n'ababyeyi batubyaye nabo barayitwigishije, kandi turashimira cyane byimazeyo ababyeyi bacu batwigishije kuba mu nzu y'Imana, batwigishije kugendana n'Imana, batwigishije imirimo myiza ya gikristo. Ababyeyi bacu rwose turabashimiye, Imana ibahereza umugisha cyane. Turashimira cyane nanone abashumba bacu babitwigishije turi abana, turabikunda, turabimenyera, turabyumva. Nibature zo mu mujyi nubwo wenda zitandukanye n'izo mu cyaro, ariko izo mu cyaro zo zari zifite imbaraga zikomeye cyane kurenza iza hano mu mujyi, kubera ko mu mujyi ushobora kwikorera nibature yawe wenyine. Nibature ku bantu batari kubyumva, ni wa mwanya nyine wibatura muri ya masaha ya mu gitondo, ukabyukana n'inyoni, kuko hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo inyoni zijya zibyuka zishima Imana, ziririmba indirimbo zishimye. Umwana w'umuntu we ngo ni icyaremwe gitoya. Ntabwo ari icyaremwe gito, ahubwo umwana w'umuntu ni icyaremwe gikomeye, Imana yaremye mu shusho yayo. Sori gatoya. Rero muri iyi nibature y'iki gitondo nje gushishikariza ababyeyi bagenzi banjye, nje gushishikariza urubyiruko, nje gushishikariza abana batoya, nje gushishikariza buri muntu wese w'umukristo ufite uru rugendo rujya mu ijuru, kuzajya ubyuka ugakora nibature mu rugo rwawe, kuko nibature ntabwo igirira wowe umumaro cyane, igirira umumaro abari kukureba, abari kukwigiraho, kuko natwe nibature twayigiye ku babyeyi bacu. Mu by'ukuri nkibivuga gutya, hari utuntu twinshi umuntu yibuka. Hari igihe ababyeyi badutwaraga mu masengesho, wenda simvuze na nibature, bakadutwara mu masengesho, nyine ntibemere kusigara, kandi nyamara iyi ni ingeso nziza, iyi ni ingeso nziza yatwokamye, niyo ngeso ya gikristo nziza ishobora gukurikirana umuntu ikaba karande ku buzima bwawe. Rero nanjye muri uyu mwanya nje kubakumbuza nibature, babyeyi, inshuti zanjye, abapapa, abamama, abana batoya, urubyiruko, mwongere mugire umwanya wa nibature. Reka mbabwire muri nibature
muri niba turenkeka ko akenshi niko mbitekereza batajya bagira wa mwanya munini wo muri rusengero bajya batubwiramo ijambo ry'Imana, barawugira nabo bavugamo ijambo ry'Imana ariko ntabwo baritinda. ahubwo muri niba turi ni igihe umuntu wese aba afatanya n'ibyaremwe byose gushima Imana, ni igihe umuntu wese aba yumva yabwira Imana ibivuye ku marangamutima. Ikintu cya mbere uba wabyutse bigakunda, uba wavuze bikemera. nk'ubu uyu munsi uba waryamye, wamara kuryama ijoro ryose ukaryama ntiyagire inyenzi kuzaho, ntiyagire Marie Jose yagutondagira, ntiyagire urushisha. Nibyo mpamvu bituma ababyeyi babimenyereye babyuka bagakora niba turi, ahubwo bakazana amarangamutima menshi imbere y'Imana, bakazana amashimwe yuzuye imitima yabo. Nshuti zanjye, kuba imbere y'Imana ntako bisa. Kuba imbere y'Imana ni umwanya umutima wawe umutuzo. Nshobora kuganira n'inshuti zanjye, nshobora kuganira n'abavandimwe, nshobora kuganira n'ababyeyi, nshobora kuganira n'umuryango, ariko sinumve nyuzwe cyane kurenza uko iyo uganira n'Imana uba wumva nta kindi kintu kindi cyagukoma, kuko uba uri ufite connected n'ijuru. Rero ndashishikariza ababyeyi bose bari mu rugero rwanjye n'abandi bakuru kuri njye n'abato kuri njyewe, mugire umwanya wo gukora niba turi mu ngo zanyu, mugire umwanya wo gukora niba turi mu miryango yanyu. Ngewe niba turi yanjye nayitangiye muri uyu munsi, nifuje kubibasangiza kuko uyu mwaka watubereye mwiza kuri bamwe, abandi ubabera mubi, ariko uko byari bimeze kose nabibabwiye mu bwahise, ndababwira ngo uko bimeze kose nta upfa mbere yo gupfa. Rero ntitwapfuye mbere yo gupfa, ahubwo dutegereje kugira neza kw'Imana. Muri iyi niba ture rero y'iki gitondo ngiye kubabwira, mbabwire ngo mukomere, mwongere kandi mukomere, mwongere mugire ibyiringiro. Ababyeyi mufite agahinda ko abana banyu bagiye mu mihanda, abana bongeye kuba mayibobo, abana batumva, badafite imyitwarire myiza, mwongere muze ku mavi, twongere dusenge Imana. Imana yongere igarura abana mu miryango, Imana yongere igarura abatware bacu, Imana yongere igarura abagore bacu, Imana yongere igarura ababyeyi bacu. Haleluya. Imana ikize igihugu muri iyi niba turi. Imana yumva isengesho ritagira umupaka. Hari umuririmbyi yaririmbye, wenda nubwo ngiye kuririmba muri iki gitondo cyane mushobora kutumva wenda bimeze neza, ariko umuririmbyi yaririmbye abona ko nta kindi kintu na kimwe ashobora kugereranya aravuga ngo Imana ni imfura. Ariko uzi first born y'umuntu, uzi imfura y'umuntu, imfura y'umuntu ni ikintu kiremereye. Imfura rero ni ikintu kiremereye mu buzima bwawe. Ineza y'Imana ntabwo igira umupaka kuri buri wese. Ineza y'Imana ntabwo igira umupaka kuri buri muntu uwo ari we wese. Wowe ukuje kose Imana irakwakira. Uyu mwanya n'ibyahise kuva mu kwezi kwa mbere kugeza n'umunsi wa none mu kwa 12 kugeza kuri iyi tariki y'uyu munsi wa none, ndakwingingira kuzana amashimwe imbere y'Imana. Elukana n'abagore biwe Penina na Ana bajyaga bageze igihe Penina na Ana bakazamukana amashimwe, bakajya kubwira Imana ko ari amahoro. Rero natwe muri iki gitondo tuzanye amashimwe yuko turi amahoro, kuko Imana yabanye natwe, kuko Imana yaturinze. Imana yahagaze ku buzima bwacu, Imana yahagaze ku ngo zacu, Imana ihagarara ku miryango yacu, Imana ihagarara ku nshuti zacu, Imana ihagarara mu gihugu, Imana ihagarara mu bavandimwe. Iyo Mana niyo gushima ibihe byose. Umuririmbyi aravuga ngo mbuze ukuntu nayivuga, mbega ukuntu igira neza, mbega mutanga bugingo we, mbega ukuntu ugira neza, mbuze amazina nakwita. Mujya mubona abantu bo muri iyi minsi cyangwa se abantu basanzwe bari romantike, abantu bagira urukundo rwinshi, amarangamutima, yajya kuvuga ikintu akakiburira inyito,
akabura ukuntu yacyita, akabura ukuntu yavuga amazina yacyo. Ukumva umuntu, urugero niba nk'abantu bavugira inka, akayita ibihogo, akayita ubugondo, akayita ibintu byinshi, mbega agashekerera inka, akabyinirira inka ari inka. Hanyuma Imana yaturinze amezi 12, hanyuma Imana yatugiriye neza, mutanga bugingo, nyiri ubuntu bwose, nyiri imbabazi, nyiri urukundo rwose, Imana y'ubuntu, Imana iduhera ubuntu nta kiguzi twatanze. Haleluya. Imana ijya iduha atari uko twayisabye, akenshi duha tutanasabye. Akenshi Imana ijya iduha tutayisabye, ikaduha ibidukwiriye. Aravuga ngo mutanga bugingo we, iryo ni izina. Mbega mbuze ukuntu nkwita, mbega ugira neza, ineza yawe. Umuririmbyi abura ukuntu avuga Imana. Dawidi we yarabivuze, arabivuga ngo uburebure bwawe Mana ntabwo nabuheza, ubugari bw'Imana sinabushobora kubuheza. Bane muri niba turi, turashimira Imana yabanye natwe, turashimira Imana yatugiriye neza, turashimira Imana ijya ibana natwe umunsi ku wundi. Ndashimira cyane inshuti zanjye za Nyirabisage TV, mwagize neza guhitamo uyu murongo, mwagize neza kubana natwe hano hantu, mwagize neza kutwitaho, ni ukuri turabashimiye cyane. Mwagize neza kudushyigikira, Imana ibahereze umugisha mwinshi. Rero muri uyu mwanya nje kubaganiriza ku kintu cyitwa nibature. Nibature twagiye tubaho muri nibature z'ababyeyi bacu, ababyeyi bacu bakabyuka bakajya muri nibature. Kera abantu bakiba mu cyaro nibwo nibature yajyaga iba ishyushye, ariko ubu ngubu abantu bari mu mujyi nibature ishobora kuba idashushe, kubera ko abantu benshi bihugiyeho, babyuka bajya muri gahunda nyinshi zitandukanye. Ntawabarenganya, niko ibihe bimeze, ariko nibature yakabaye kubaho ikatugirira umumaro. Inshuti zanjye, bavandimwe, mu by'ukuri nubwo turi mu mwanya wa nibature, ariko ni umwanya mwiza wo gutereta Imana, ni umwanya wo kwibwira ikiri ku mutima cyawe cyose. Simvuze ko wenda no mu yandi masaha utayibwira ngo yumve, simvuze ko no mu yandi masaha utayitereta ngo ikwiteho, ariko mu masaha nibature, mu masaha wigomwemo ibitotsi, mu masaha nk'aya ngaya ncanyemo kamera ndi kubabwira amakuru ya nibature, ni ukuri Imana iduhana umugisha twebwe twese, abantu turi kumwe, abantu muri kunkurikirana, mwagize neza cyane. Reka mbabwire akamaro kamwe gusa ka nibature. Ndababwira akamaro kamwe, akandi nzakababwira. Nawe nubishobora uzandike hasi muri komenti, nawe tubwire akandi kamaro ka nibature, nk'abakristo, nk'abana bakuriye mu itorero, nk'abana bakuze imbere y'ababyeyi. Ababyeyi mvuga ntabwo ari ababyeyi batubyaye, ababyeyi b'itorero, yego n'ababyeyi batubyaye nabo barayitwigishije, kandi turashimira cyane byimazeyo ababyeyi bacu batwigishije kuba mu nzu y'Imana, batwigishije kugendana n'Imana, batwigishije imirimo myiza ya gikristo. Ababyeyi bacu rwose turabashimiye, Imana ibahereze umugisha cyane. Turashimira cyane nanone abashumba bacu babitwigishije turi abana, turabikunda, turabimenyera, turabyumva. Nibature zo mu mujyi nubwo wenda zitandukanye n'izo mu cyaro, ariko izo mu cyaro zo zari zifite imbaraga zikomeye cyane kurenza iza hano mu mujyi, kubera ko mu mujyi ushobora kwikorera nibature yawe wenyine. Nibature ku bantu batari kubyumva, ni wa mwanya nyine wibatura muri ya masaha ya mu gitondo, ukabyukana n'inyoni, kuko hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo inyoni zijya zibyuka zishima Imana, ziririmba indirimbo zishimye. Umwana w'umuntu we ngo ni icyaremwe gitoya. Ntabwo ari icyaremwe gito, ahubwo umwana w'umuntu ni icyaremwe gikomeye, Imana yaremye mu shusho yayo. Sori gatoya. Rero muri iyi nibature y'iki gitondo nje gushishikariza ababyeyi bagenzi banjye, nje gushishikariza urubyiruko, nje gushishikariza abana batoya, nje gushishikariza buri muntu wese w'umukristo ufite uru rugendo rujya mu ijuru, kuzajya ubyuka ugakora nibature mu rugo rwawe, kuko nibature ntabwo igirira wowe umumaro cyane, igirira umumaro abari kukureba, abari kukwigiraho.
kuko natwe niba twayigiye ku babyeyi bacu. Mu by'ukuri nkibivuga gutya, hari utuntu twinshi umuntu yibuka. Hari igihe ababyeyi badutwaraga mu masengesho, wenda simvuze na niba bakadutwara mu masengesho, nyine ntibemere ko usigara, kandi nyamara iyi ni ingeso nziza, iyi ni ingeso nziza yatwokamye, niyo ngeso ya gikristo nziza ishobora gukurikirana umuntu ikaba karande ku buzima bwawe. Rero nanjye muri uyu mwanya nje kubakumbuza nibature babyeyi, inshuti zanjye, abapapa, abamama, abana batoya, urubyiruko, mwongere mugire umwanya wa nibature. Reka mbabwire muri nibature nkeka ko akenshi niko mbitekereza batajya bagira wa mwanya munini wo muri urusengero bajya batubwiramo ijambo ry'Imana. Barawugira nabo bavugamo ijambo ry'Imana, ariko ntabwo baritinda. Ahubwo muri nibature ni igihe umuntu wese aba afatanya n'ibyaremwe byose gushima Imana. Ni igihe umuntu wese aba yumva yabwira Imana ibivuye ku marangamutima. Ikintu cya mbere uba wabyutse bigakunda, uba wavuze bikemera. Nk'ubu uyu munsi uba waryamye, wamara kuryama ijoro ryose ukaryama, ntiyagire inyenzi kuzaho, ntiyagire Marie Jose yagutondagira, ntiyagire